reka nkubwire ngo amateka yawe uko abantu bari bakuzi amateka yawe agiye guhinduka 2021 amateka y'urugo rwawe amateka y'ubuzima bwawe amateka yawe agiye guhinduka mu izina rya Yesu amaze igihe kinini adahinduka ariko amateka yawe agiye guhinduka Imana igiye guhindura amateka yawe wa mukobwa we Imana igiye guhindura amateka yawe wa musore we Imana igiye guhindura amateka yawe wa mupapa we hari amateka y'ibintu abantu bakuzi hindurirwa amateka mu izina rya Yesu mbere yuko uyu mwaka ushira amateka yawe arahindutse mbere yuko uyu mwaka ushira ibyo abantu bari bakuziho bikuweho mbere yuko uyu mwaka ushira amarira yawe urayahojejwe ndashimira Imana ko Imana yacu ku mana yacu bitajya byanga aba ba specialiste bagerageje kugira ibyo bamufasha ariko biranga nawe unkurikiye kubera ikibazo ufite gishobora kuba ari icy'umwijima wawe gishobora kuba ari icy'umutwe wawe gishobora kuba ari icy'urugingo rwawe runaka waragerageje washatse aba specialiste muri iki gihugu ndetse no hanze ariko byashonje byanze ndabasoje mwese abakurikiye Ihumure TV shimira Emmy uba waduhaye uyu mwanya kugira ngo dutambutse ubutumwa bwiza Imana iguhe umugisha mwinshi cyane Emmy kandi turagukunda cyane turagusengera kugira ngo Imana izakugeze kure hashoboka ndi basuhuza ni profete Mugisha Gerard intumwa y'Imana ndabakiriye mwese abadukurikiye mu kiganiro mpindura amateka numwanya Imana igiye guhindura amateka y'ubuzima bwawe numwanya ndagira ngo ngutegure numwanya Imana igiye guhindura amateka y'imibereho yawe kuko ni Imana yonyine ibishoboye reka dusome ijambo rigiye kutuyobora kandi ijambo rigiye kudutwara mu mavuta yo kugusengera kugira ngo amateka yawe ahinduke turasoma muri Yohana ibice byaho ni 9 umurongo waho ni 8 Haravuze ngo abaturanyi be n'abamubonaga kera ahora asabiriza barabazanye bati uyu siwe wicaraga asabiriza bamwe bati niwe abandi bati siwe icyakora arasa nawe nawe arabasubiza ati ni jyewe mwakire neza ijambo ry'Imana nababwiye ngo turi mu kiganiro mpindura amateka ndumva dukwiye gusenga Imana igahindura amateka y'abantu Ramateka abantu babayemo ramateka abantu barimo Imana yacu ni Imana ishobora guhindura amateka rero Imana iba umugisha mwe mwese mudukurikiye reka tubanza tuvuge kuri uyu muntu kuko tuvuze resume kubera iminota tuba dufite ariko reka tubanze turebe uyu muntu Bibiliya yivuza amateka ye ivuga ko yavutse ari impumyi avuka ababyeyi be bamubyaye nk'uko abandi bana bari bafite icyifuzo cyo kubyara bari bifuzaga kubyara umwana muzima nta mubyeyi n'umwe ushobora gusama inda ngo ye kutifuza ko yazabyara umwana muzima ufite ingingo zose umeze neza uyo bababyeyi nabo bari bafite icyifuzo cyo kubyara umwana muzima umwana mwiza umwana ufite ingingo zose ariko babyaye babona babyaye umwana utareba ntagara ubumuga bwamufashe nyuma y'igi nubumuga yari yaravukanye ababyeyi bagiye kubona babona umwana wabavutse atareba ndatekereza igihe yavukaga harabaje kumusura kuko ngira ngo murabizi iyo tubyaye hari abantu baturuka hirya no hino abaza kuduha felicitation nawe ndatekereza mu muryango w'iwabo abantu baraje baza kureba umwana babyaye abantu baraza ndatekereza hari comment uretse ko mu Rwanda cyangwa se ino muri ibi bihugu byacu abantu birinda kugira icyo bavuga bicaye imbere yawe ariko yo bageze hirya baravuga ndatekereza uwateruraga uyu mwana ubundi murabizi y'umuntu yabyaye bakaza kumusura hari abamuhemba hari abaza kumuha felicitation baravuga ati uyu mwana arasa na se
niyo tema abantu bakunda gukoresha muri ibi bihugu byacu bya Afurika. Batarasana se, bamwe ati ni mwirugu, abandi bati ni mu maso, amatwi se, ibindi bitandukanye. Rero ndatekereza aba bantu nabo bashobora kuba barakoresheje izi mvugo wenda. Ariko bagera hirya bakavuga ariko yabyaye, ariko nubwo yabyaye umuntu ufite icyabura. Bicaye imbere y'ababyeyi baravugaga ati rwose mwonkwe munasubireyo ntamaho. Ariko bageze hirya bakavuga batariko yabyaye kanaka, ariko nubwo yabyaye umuntu utuzuye ufite ikibazo, umwana yabyaye ntabwo areba. Ndatekereza umwe muri mwe bankurikiye uramutse ubyaye umwana utareba, icyambere wagerageza kwitabaza inzego z'abaganga kugira ngo zishobore kugufasha, zigufashe urebe ko icyo kibazo umwana yavukanye zagikemura. Uyu muryango nawe warabigerageje, bagerageje gushaka abaganga abaspecialiste bakomeye muri icyo gihe kugira ngo bashobore kuba bakiza uyu mwana ubu burwayi, ariko biranga. Ndabizi neza hari abankurikiye bafite ibibazo bikomeye, wagerageje gusaka abaspecialiste muri iki gihugu b'indwara z'umutima, ariko byaranze. Washatse abaspecialiste b'ibijyanye n'amaraso, ariko byaranze. Washatse abaspecialiste y'ibijyanye n'amagufa, ariko byaranze. Rero nawe baragerageje bashaka abaganga bashobora kumukiza iki kibazo afite, ariko biranga. Ndashimira Imana ko Imana yacu ku Mana yacu bitajya byanga. Aba basupesiyaliste bagerageje kugira ibyo bamufasha, ariko biranga. Nawe unkurikiye kubera ikibazo ufite, gishobora kuba ari icy'umwijima wawe, gishobora kuba ari icy'umutwe wawe, gishobora kuba ari icy'urugingo rwawe runaka. Waragerageje washatse abasupesiyaliste muri iki gihugu ndetse no hanze, ariko byashoje byanze. Nk'uko byagendekeye uyu muntu dusomye muri Bibiliya, ngo bimare kwanga rero ubundi iyo byanze bararekera. Ariko nubona byanze rata wowe ntuzarekere. Iryo dogiteri ukomeye muri iki gihugu adashoboye, Imana yacu irabishoboye. Ibyo abasupesiyaliste dufite twemera inaha no hanze badashoboye, Imana yacu irabishoboye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ni ikiganiro mpindura amateka mu izina rya Yesu. Ubutumwa nzanye ni ubutumwa bugiye guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Niwizera uyu munsi urabona ukuboko kw'Imana. Iri jambo Yesu yarivuze agiye kwa Mariya na Marita, agiye kwa Lazaro wari wapfuye, yasanze barira, akubitana n'uwitwa Marita, asohoka arira yihanagura aboroga. Yesu aramubwira ati umva nkubwire, niwizera uyu munsi nubwo Lazaro ari mu gituro, nubwo Lazaro yapfuye, niwizere uyu munsi urabona ukuboko kw'Imana. Imana ibahe umugisha cyane. Oh, ndumva mfashijwe. Nimuze turebe imbere, dutegereze igitondo, twiringire Imana yacu nizakora imirimo, izirukana Satani, izategeka isi yose, tuzanesha nidusaba, kuko Imana igitwu. Imana itugirire neza, tuzanesha. Muze turebe imbere, dutegereze igitondo. Muririmbyi yari ari mu mwuka. Narindi kuvuga ngo bagerageje gushaka babafashiriza umwana. Birashoboka ko umwana wawe yakunaniye, washatse bagufashiriza umwana. Hari abahanga bize bafite ubushobozi bwo kumenya uburyo bashobora kumufasha akagaruka muri system, ariko barabigerageje byaranze. Washatse abaganiriza imiryango, ingo zifite ibibazo warabashatse,
barabaganiriza ariko byaranze ndareba byaranze bimaze kwanga bigeraho byanga baramuvuza biranga narindi kuvuga ngo nawe wahamagaye abatandukanye ngo bagufashe muri icyo kibazo biranga bimaze kwanga nta kindi bakoze barekeyeho babona ko byarangiye nagira ngo mvuge iri jambo y'umuntu agerageje uko ashoboye ku kibazo runaka bikanga bikamunanira igikurikiraho nuko rubanda rwose rukibona abushaka n'abudashaka barabibona bamenye ibyawe nagira ngo wowe unkurikiye ntubeshe ibyawe abantu barabizi bazi iby'urugo rwawe ko byanze bazi ibyo mu bana bawe ko byanze ibyawe barabizi uyu nawe abantu bose barabimenye bamenya ko byanze indwara we yanze kumuvaho mama ndakureba nkabona byaranze mu bucuruzi ndabona byaranze mu mashuri ndabona biri kwanga ndi kubireba nkabona byaranze nawe ibyawe yo bimaze kwanga rero buri wese arabibona abaturanyi barabibona abo musengana barabibona abo mukorana barabimenya nta muntu n'umwe utabimenya uyu nawe ngabantu bose barabimenye bamenya ko byanze izina rye riramenyekana baramumenya mu mudugudu abanakimenywa na bose oh haleluya bibiliya yavuze neza bimaze kwanga ngo ajya mu kazi ko gusabiriza abantu bakajya bamunyuraho abazamuka bakamunyuraho n'abamanuka bakamunyuraho abagutambutseho ntabwo mbazi mu kazi kawe babazamura we batakuzamura abakunyuzeho ntabwo mbazi ariko nyuma y'uko abantu bamunyuragaho haza kunyura Yesu haza kunyura umugabo utandukanye n'abandi haza kunyura umuntu unyuranye n'abandi ngo ahanyurana n'arigishwa be abigishwa nabo baramubona babona uwo muntu babaza Yesu batariko uriya muntu mbibutse uyu muntu niyari ari muri gahunda z'aba bigishwa ariko kubera ikibazo cye bamuvuzeho niyo mpamvu hari abantu bakuvugaho batanakuzi baramuvugaho batariko uyu ni ikibazo cye cyangwa ni icy'ababyeyi be nkunda Yesu oh haleluya nkunda umugabo witwa Yesu ngo arahagarara arababwira atariko uyu nta kibazo afite n'ababyeyi be nta kibazo bafite ahubwo icyatumye ibi byose bimubaho dotiki ya binifo icyatumye ibi byose bimubaho kwari ukugira ngo imirimo y'Imana izerekanirwe muri we reka nkubwire icyatumye ibyo byose bikubaho ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri wowe hari imirimo y'Imana igiye kugaragara muri karitsiye hari imirimo y'Imana igiye kugaragara muri icyo gihugu maze mu imyaka myinshi ndabona hari ibyangombwa utarabona ndabona ufite amafakture y'ibintu byinshi nawe byagucanze hari imirimo y'Imana igiye kugaragara icyatumye ibyo byose bikubaho abandi mwagendeye rimwe hari aho bageze abandi mwiganye hari urwego bagezeho abandi mwakoranye barabapromotinze abandi mumaranye igihe mubana hari ubuzima bwarahindutse Yesu arababwira ngo icyatumye biba ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanwe reka nkubwire ngo hari imirimo y'Imana igiye kwerekanwa muri uyu mwaka uyu mwaka utararangira hari imirimo y'Imana igiye kugaragara haleluya ngo Yesu ahita ahagarara reka nkubwire ngo abagutambutseho ni benshi bavuga abagutambutseho
bakunegura ni benshi ariko Yesu arahagarara ngo uwo munsi Yesu arahagarara oh haleluya ngo arangije acira amacandwe ato bakonda agasiga ku maso ye ngo aragenda ariyuhagira mu kidendezi ngo amaze kugaruka garuka humanutse amaze guhumanuka niho nshaka ko dusengera ni ikiganiro mpindura amateka reka nkubwire ngo amateka yawe uko abantu bari bakuzi amateka yawe agiye guhinduka 2021 amateka y'urugo rwawe amateka y'ubuzima bwawe amateka yawe agiye guhinduka mu izina rya Yesu amaze igihe kinini adahinduka ariko amateka yawe agiye guhinduka Imana igiye guhindura amateka yawe wa mukobwa we Imana igiye guhindura amateka yawe wa musore we Imana igiye guhindura amateka yawe wa mupapa we hari amateka y'ibintu abantu bakuziho bazi ko byanze Yesu agiye guhindura ayo mateka ngo Yesu amaze kumuhumura ngamaze kumuhumura ngo uyu muntu atambuka aho bari bamuzi ugiye gutambuka aho bakuzi ugiye gutambuka ahantu bakuzi amateka yawe yahindutse ugiye kunyura ahantu bakuzi amateka yawe yahindutse ugiye gukorera ubukwe ahantu abantu bakuzi aho bwapfiriye ni naho bugiye kubera aho bavugiye kukuze ni naho mariyaje ibereye ngo atambuka aho bari bamuzi nasomye iri jambo ndafashwa ngo abari bamuzi baramubona barabazanya bati uyu ni wa wundi twari tuzi uhora asabiriza bamwe bati niwe abandi bati siwe arasa nawe Imana igiye guhindura amateka yawe abantu bakuyoberwe Imana irahindura amateka yawe mu gihugu urimo mboneho gusuza aba diaspora badukurikiye Imana ibaho umugisha. Imana igiye guhindura amateka yanyu. Imana igiye guhindura amateka yanyu. Mu izina rya Yesu, abantu bakuyoberwe. Imana igiye kuguhindurira amateka. Abakuvuze bakuyoberwe. Imana igiye kuguhindurira amateka. Abakurwanyije bakuyoberwe. Bibiliya yavuze ngo barabazanya bati uyu niwe cyangwa siwe. Abandi bati niwe, abandi bati siwe arasa nawe. Amateka yawe nahinduke ndabona amateka yawe ahinduka wa mubyeyiwe hari abakuzi mu marira bagiye kukubona useka hari abakuzi ugenda n'amaguru bagiye kukubona witwaye hari abakuzi utarya bagiye kukubona urya hari abakuzi akazi byaranze bagiye kukubona uri mu kazi amateka agiye guhinduka na uhinduke n'imvugo yawe ihinduke n'imyambaro yawe ihinduke naho utuye hahinduke nuko wavugaga bihinduke kubera ko Imana ihinduye amateka yawe haleluya kubera ko Imana ihinduye amateka yawe ndabona Imana ihindura amateka y'abantu benshi abantu bazakuyoberwa muri karitsiye abantu bagiye kukuyoberwa mu mudugudu utuyemo kubera ko Imana ihinduye amateka yawe Bibiliya yavuze ngo barabazanya bati uyu niwe bagiye kubazanya bati ni wowe wa wundi wari wararwaye igihe kinini wa wundi wari ufite indwara yamubayeho karande bagiye kubazanya ngo nawe arahagarara oh haleluya amfitiye byinshi mu kiganza kiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima afitiye byinshi mu kiganza kiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima reka nkubwire ngo Imana igufitiye byinshi mu kiganza cyayo byo kukunezeza umutima ngo arahagarara uzahagarare uparike imodoka yawe uzabatumire mu nzu yawe abagusohoraga mu nzu ngo arahagarara arababwira ngo ntago mwibeshye nige muzi
ariko amateka yahindutse. Arababwira ngo ni jyewe, ariko amateka yarahindutse. Hindurirwa amateka mu izina rya Yesu. Mbere y'uko uyu mwaka ushira, amateka yawe arahindutse. Mbere y'uko uyu mwaka ushira, ibyo abantu bari bakuziho bikuweho. Mbere y'uko uyu mwaka ushira, amarira yawe urayahojejwe mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda cyane. Mushimiye Emmy. I love you Emmy. Ndagukunda cyane. Ndagusengera. Nimero zanjye ni za zindi ni 0788 4585 18. Ukeneye gusengerwa kugira ngo imbaraga z'Imana zikore ku buzima bwawe, uhamagara iyo nimero ugahura n'umuhanuzi w'Imana, kandi Imana ikomeze kubaha umugisha no kubagura no kubahishurira mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Naho ubutaha turabakunda.